kuvuga inyuma ya sida se mama, ariko nanjye sinoroshye. Amibe njye ndamibe mwene nkora nkwica rucura nkumbirwa nkabambabaza cyane abigiza nkana ko nkwica bakuburiye gusa nyine itabumviye. Reka tuturwara tuze twose ntubwire ntureba, ndumva ari byo byaba binogeye imboni. Turwara ubundi twose ninjye uduhatse mutaza kwibaza impamvu ari njye wabanje. Njya numva bampinda yewe banampunga, bampimba mu nkuru, banyandika mu ndirimbo cyane rwose iz'amaganya. Kagahinda karakanyagwa karakunyuka kakakunoza ugahinduka uruzingo. Agahinda karakanyagwa. Ese nk'ubwo tutabeshye mwumva batandenganya? Njya ntangazwa n'abampungira mwa muganga cyangwa aho mu mabara bakanubwo bagasinda bagacuranga ibidunda, ntasize no mu mashuka ngabo mu masinagoyi mu bigorora mubiri yewe no mu kagozi bakiyambura ubuzima ngo bampungiriye kure. None barajyaye ko naje ndagahinda iwanjye umucyo utavuna sambwe. Naje ndi rutetereza abato rwiziringa ku bakuru ho yasinkangwa n'igicuku cyangwa izuba ry'igikatu n'inkuba zesa mu mihigo burya mba nkugenda runono. Ngutera kwiheba bakuruzi wanarwara ntibagusure, watabaza ntibanakumve, wanacuranga ntizinakundwe, wanahembwa zigata injishi. Niko nabaye njye ndagahinda nangaho umucyo utamirije burya n'umwijima wanjye ntugombera igicuku kuniha. Njye ndagahinda niko navuze mvugira uti uragahinda. Njye ndagahinda ungize mu munwesha amayoga mu kazi bigapfapfana amata bagatumagura batwite zikavamo ikize kikayoyoka imyanzuro akayigoreka. Njye ndagahinda gakabije. Njye ndagahinda uwo ninjiriye ntasusuruka, n'ubundi urarushywa n'ikibabara bingana nk'uko nk'ejo wiyahuye bitwaye iki? Kakazi kakunaniye iyo ukaretse uhombye iki? Urugo rwawe rusenyuka iyo ururetse uhombye iki? Mu kazi uhomba buri gihe iyo ukaretse uhombye iki? N'iryo shuri ukarivamo gutsindwa buri gihe, ayo madeni ufitiye konti ukayagurana ayo magara ko n'umuryango wakwiyakanye. Njye ndi agahinda hapana kandi akakoroheje ndavuga cyane agakabije ku buryo ryate nk'ubw'igiswaga njyana nk'isazi mu gisebe nza nk'umusonga nkagusogota nk'inkota ishenze mu mutima. Njye ndagahinda gakabije. Upfa kuba unyiyeguriyeho gato ngo kuko hari ibyakurenze gato. Mva ndaza ngusanga bicece nkubuza amahoro bikunda umutima ukurye bitinda umubiri wawe nkumunga ibitotsi byawe biyonga ikiniga kikurenga amarira atembe. Sinjya nkira njye n'ubuzima ndabugwakangira ngo uzibibera kwa makuza. Njye ndagahinda gakabije singombera urya muheto ngo nikore mu mitana mbone gufora mpamye mu cyico nirya mbunda mbona yicangerere. Njye burya meze nka bombe kunshika byo n'urugamba nibigize cyuri bihembe rya nino gakwizwa ibidende burya nasana ku igikombe Tracy wabizi imvano. None rero nyumva nkubwire, niba udashaka ko tujya imbizi uba mu bantu barimo bose wiranizwa n'ubuzima ngo kuzimu bigira amahitamo. Niba urenganyijwe kandi ubutabera urenganurwe, ugana abakuru umuganire, abo bato umusekane urungano umusangire, n'ibinanga ugane muganga uwo muterapiste agukoreho uryaka ku kadepresiyo kabonerwe solusiyo. Simbarabuye Muheta arihe? Muheta aranyishe nako ubunebwe buranyishe di. Ubundi bunebwe ndabizi yagiye kuryama. Njye ndi umubyibuho ukabije. Gahunda kwari kuzinduka nkabanza nkatanga ututundi tugwara, nirutse cyane biranga, niteruwe nabyo biranga, cyane izira uko nshaka kuko n'ubundi njye ndiranga, utu twose turantinya iyo mvuze ijambo ririjyana. Njye ndi umubyibuho ukabije. Hagize akavuga katonda kuko njye narariye ndahaga. Njye ndi umubyibuho ukabije. Ninjya mutivuga mu izina ibigwi byanje birandanga, nazanye kibonge h'igihanga na nyamunini n'ubuhamya bugenda. Ninjya winjira muri misa murangara, ninjye wateye padi nditavuka, ninjye utuma pasiteri atambaza umukandara. Niba mugani kubeshya ntihagira akavuga nkumva, ubundi nkanige nta gusamba. Njye ndi
ngenda umubyibuho ukabije, sindi amibe ngo murampa akagati ndagenda, sindi amacinya ngo murakora agasuku nkagenda, sindi malariya ngo muranega inzitiramibu nkagenda, ngendi umubyibuho ukabije. Uwo nateye mutera kwigunga, arambara ntanabegwa, arajya ntanahaga, wambaza agasuku mu nyama na Briane mu kwibagisha, ngendi umubyibuho ukabije. Ngenda umubyibuho ukabije baranzi, ngenda umubyibuho ukabije. Nubwo biruko benshi muranshaka, mwirirwa ku minzane mwipima, mwabora ibiro byagabanutse mukarira, amamayoneze mugahunika, ibisukari mukungikanya, ibibreba hafi aho mwitera inshinge za proteine ngo nukuganguka, muhamubwira ngo sindi kubarora, ejo aho bukera ndabasanga. Ngenda umubyibuho ukabije. Ubundi abafite ibigati n'ibiyogati mwampaye nkirira ko numva n'ukuri nisonze, ngenda umubyibuho ukabije. Ariko basha mwangiriye impuhwe, ngenda umubyibuho ukabije. Ariko mana we, ngenda umubyibuho ukabije. Nubwo biruko nzu cyo munkundira ngo umugabo ngo nateyo yambaga koti karamufata, ngiye avuze ijambo mu bandi remegwa, ngo niyo yaburara sa n'ifaranga di. Noneho umugore muramuha bange we yambaye agatenge ni sawa, abajana mukankunda kubi, ngo mukubambika ntibibavunana kenda kadesa muri yambarira. Ubundi tutugwara ndaturuta kuko njya bankunda bangana magana, mvugira ngo ndi mubyibuho ukabije. Ni kenshi cyane mwishuka ngo mufata ingamba zo kumpagurukira, udusukari mukajya tutagira umunyu n'amavuta, mukirirwa muri twa mucaka mwiruka, mukisonzesha mukicisha inzara, mukanwa amazi y'indimu, ngizo jima amahera yanyu zikayamara, ariko ntabyo ntacyo bimara. Muhamubwira ngo aho natenge mpfa kuhava, murasetsa. Ngendi aha burya rero kumubona nkunda kujya, ni nako ngenda serera na muganga, bati gongora ryawe ntirigenda neza, nanjye ntimpfa kumira ibindi gifu kikabimenya. Ibyo kubyara byarambabuye ngo nintikebuka neza akazakubita ibaba. Aha mubona icyizere cyarashize, ukumubona nambara nk'uhombye atayeri, si ubusirimu bujya n'ibyo mba ndenzaho. Ngenda umubyibuho ukabije baranzi, ndi umubyibuho ukabije. Ariko nubwo ngenda museka, icyo kiboko kimwe ni ibifiriti, icyo kindi kiboko ni mayoneze, mu gituza aha ni ibinyama by'amavuta, muzi inyuma hanaho n'uturaha n'utundi ngenda mvimvira. Mubyibuho ukabije ubundi nibereye aho ntegereje kuzicwa n'ibigwara, imitima diabete biramveyuka, guhumeka nabi byo naramenyereye, abambona ngo namamariza Rwanda fo mukunda, ariko mwagiye mumbora ko ndi mubyibuho ukabije. Ibyo kugenda nama muri nzaba nja yejo n'akazi nako bikaba nkuko, sinjya mbura impamvu zo gusiba, bose apfa kuba ziko ntimereye neza, nakamubona ndiho ni favere rumagana ngimpo ntanyirukana, ariko ntubikorera umubyeyi. Ubundi nge ndi mubyibuho ukabije. Murakoze. Avuze ngo niki? Malariya nari ntaraza ngo nkukamure wumva uko ubaye. Ngiye malariya utanze arambarirwa. Mubyibuho ukabije, umunsi naje uzambara umbonye ituriza. Ngiye malariya ingano yanjye iraganitse, imbona isanzwe ntijya imbona, indege yanjye yitwa umubu uyanoferi ngo w'ingore, uzunyonyomba mu kajoro nyine akabwibwa ikibwirije, ukakudwinga aho ngarimwe, ubwo tayari nkagomora kuko ngucengeye amagara, nyine mu jisho ndi nk'amanya, ndananyonyomba iyo nkugana, ariko shahi iyo ngofashe nkwica bufuni nkakunyaga, ukajya inyengo unakenyutse. Ikizakubwira ko ngufite, uzaba utwika nk'uw'inyekwe, apeti yawe ubwira igite, umutwe wumva uri kukurya, unyuze hasi unanyuruza, ndetse no hejuru hanyuze, koko bwakenshi agaseseme kaba gasendereye ijosi. Pfa kuba rwose nkucakiye, nkomeza cyane ku gakanu, agakora ka hato kajya utubikana ijoro, amahwemo akaburada, uhita utangira utitira, ndayo hasi hakakurya, ndetse n'ingingo ukababara. Ubwo iyo utindiganyijeho ntujya gushaka uguha imiti, mpita ngutwara marabira, ngewe malariya sha. Uzi n'ikindi wamenyaho? Abagore batwite burya
n'abana bakiri bato cyane munsi y'imyaka 5 iyo mbaciye urwaho gato reka bo mbigirizaho nkana birenge urabeho ngiye malariya ariko ntago ari ibyo gusa kuko n'ubuzima buzira umuze busigara buzogobwe ushatse ungendere kure ngewe malariya ariko abantu b'iki gihe mbona mutacyumva kabisa amatwi yanjye aba mu rupfu ko n'amanonko yakamutse kuko ikinyejana turimo ubu nakabaye mbashobora mwaragiye muragama ibihuru murihorera ngo malariya sinyihari barabashuka di akabi ntaho kajya ngewe malariya njyahe ubu ibizenga by'ibiziba bimwe bitindikiye amagi aba yatewe n'iyo mibu mwarabijenjekeye kubi ngo malariya sinyihari none mbageze ku buci ngewe malariya utanze arambarirwa uzambara mbonye iturize dore uko bandora murakoze harya nguri iki urinde njyewe kamanze nkubazi we nguri iki wowe umubyibuho ukabiki mwese mba nabatije njyewe ndi sida ngurinde ndi sida I am AIDS. Bacamanza nkomeze se cyangwa intsinzi mwayibonye njyewe ndi sida I am AIDS. I'm AIDS. I don't respect age or gender, rich or poor, young or old. I am AIDS. Did you just mention obesity, depression, malaria? I am a combination of all those. I am AIDS. I'm AIDS. You can have me and still have a pretty face, sexy thighs, sexy bums, and I kill nurses, pilots, doctors, artists. I don't care about your career or courage. I am AIDS. You don't have a cure, no answer to end me in sight. I am AIDS. I have left children to be orphans, husband and wife to be widows. I've brought segregations to lives, and I've made lives dry like the Sahara Desert. Sida sesho ngakunda mabuno, sorry, nako ngakunda mapetini. Ngendi sida mpfa kwinjira ku rugamba turwara twose mwumvishe nkahirika babasirikara umubiri wiratisha hose nkahirika zimwe zukura ari ugukorora izindi ari ukuruka n'izindi zose nabara zabwaje ti yapfuye n'undi nawe utayiryo ngani mwirire. I kill not just the body but the soul, for I whisper fears, I whisper depression, and still no answer to end me inside. Ngendi sidamba no mu masura meza mu banyamafaranga urahansanga mu mabara mu mahoteli abashoferi baranjyana n'abajya Dubai barantwara nyamara ushatse wacunga kwiyo ngwinjiye n'umunga na muganga niyakunga ndakumisha ugashira wumva ushatse wajye ndi sida. But hey, this is how you can aid me. By ABC method, I'll break it down for you. A for abstaining, B, be faithful to your partner, C for condom use. I'll repeat. A for abstaining, B, be faithful to your partner, and C for condom use. Ndisida. Urinde? Ndisida. Urinde? D. Urinde? Ndisida. Yigize numva ngo nabwirinze nza nshwanyuza. Ndisida. Urinde? Ndisida. Urinde kandi. Ndisida ndisha cyane niwambona mba no mu byuki niwashona. Biba byarankuye no kwanyina nawe ukaza upyinapyina waserera nkakwanura. Ubundi sida ninge ndwara utu twose mwumvishe. Ni imyitozo. Uzanyobere uzambona. Ndi sida. Ndisida. Kuvuga inyuma ya sida se mama. Ariko nanjye sinoroshye. Amibe.
Nge ndamibe mwene nkora nkwica rucura nkumbirwa nkabambabaza cyane abigiza nkana ko nkwica bakuburiye gusa nyine itabumviye. Nterwa nsatura nta miyaga nkusogota usakuza nutabaza usamba usarangenda sanza mibe ndigisare niko nisanze. Ugutabaye muri marima nta gutinda akavuga uburima gatina kumvuga ngaho mu bapfumu ngo bare barigeye nange ikihe ubwo nigaramiye mibe niko nabaye ingendeye igihazi ndamibe. Ikristo ryanjye ni minu nyumva imirindi ukagira intimba kandi ubwo mba nkishyushya ntaratera ngaye bazire nkoze mu kico. Urabushona bagashoberwa nanjye nkabatera kwiheba no kuroga. Erega nge sinaje kubara amazu no ku munsi umuzuka bonishe ntibazaboneka. N'abazabaterekera nzabararika. Ndirutera aho batinya rwicaho bavuka karibu ku kiro cyabo nagaritse. Kandi ntimwirize barizize. Erega nenge gitero cy'imigogo ni nanjye mwami wiziye karinga nge ndamibe. Harya ngo yako warwanye na marayika mukora mu nyonga y'iki? Ngira noneho nkura mu nyonga y'ingoto. Mwabyumvise neza abanyamwanda nabo banshikira. Cyambere sinsambana ngo wantega iryo robo. Sinywa gatama ngo wantega iryo cupa. Yewe sinanafatana ruswa ngo nangwa kwiyo kofi. Ahubwo nabigerageje nakubiza ifuru kumva ko Imana idatamwanyoko. Ariko abanyamwanda ko mafite mwakoyayo. Ndamibe. Nge ninjira mu mwanda natinyuta wirinze ndakwase dokotse bakajoriti agahinduka gahora n'ivure nge ndamibe. Cya kuri gira isuku y'ubwiherero naho tuyaho sinkubeshye ngenda nk'imfura ariko utanyirinze ndakwase niyo ndokotse bakajoriti nge ndamibe. Ndamibe nge ngira menshi ntera inzoka zikakuzonga nyuma yuko dushutse Adamu na Eva bakabayonga ubu twimiye ibirindo twibera mu nda niho tubazongera mukajya mu gahinda. Ndamibe ariko se ko kugira isuka ari soko y'ubuzima mambure ko kakaba ariyo murangamira ko nanjye ntifuza guhora nyakora ko magira rya atahana nkwiye kuba mwambabariye ko kuko ndamibe. Ngo malaria ngo sida ngo amibe ko kuva na kera narinda abanyarwanda mutagira ubwoba koko mwaje guhinduka gute Rumaga nawe ruti rukora hasi nzarigahunga koko na amibe atarija n'umuntu numa gutera ubwoba utu tugwara ndatubona ibitugu hano nta jambo tuafise ko ubuza amazi akabura inzoga je caka mwica bwango nkawe sida nkubaze wamwica umusanze wamusanga mumva ko nta muntu apfa kabiri ubwo nyine waba wikirigita je ndi yaka nako je ndi icaka je ndi icaka ndi icago ndi ndwara karande murimo ndico bayacicorezo nihisha mu bwanyu buzima kenshi izuba ryateye mbwiriro mwicaranye uti wamvuye stress kweri nako icaka Serefere ndumva icaka kimere nawe mpamazi hagati fasha mu mfungurire icaka sha uzi ko icaka cica umuntu agapfa bakamushingura umubyibuho ukabije yagiye ivura icaka je ndi icaka mvugira uti no stress ni icaka je ndi icaka ntawe ntinya je natinyutse na Yesu ari mu rugendo i Samariya nkamufatira mu nzira hafi yo gupfata abapfiriye agasaba amazi umusamariyakazi nyene icaka cyashira akabona gukomeza je natinyutse rusuka mwene Temahagari umuze mu mateka y'u Rwanda ndamutera ndamutunguye abatanze baramuterura no kwa muganga ngo ba dogiteri gupima rusuka asanga umuntu ni dore ariko yamura mu maso akabona nta kabaraga rusina mukubise ijisha ati rusuka gwaye caka tugire vuba badacikana abasimbukiye ku ruhogero amuzana inzoga y'isongo nabwo kandi muri teremusi ngo muganga adakema nyuma yo gusogongera se ntiyabyutse gisore inderuzo yamurero yose si we yayitahaniye je ndi icaka ndi icateye ndi icyorezo kiruta ibindi ngo COVID-19 uwo ntiyambera n'umwuzukuru
kuko no muri guma mu rugo je nabasanga mu isongo bugira ubuzi inkware murabizi ruvumbukana igihuna umusinzi abuze inzoga umukizwa abuze fanta bakinywera yiriba hajya mwebwiwe n'abateye mwivuriza mu bihe bitaro ni munyange se canke muricara mukogosha ubwanwa nyene bigahuriramo je ndicaka ariko caka nubwo ngira ubukana burya je ngira n'ubufura ari abagwanye mu kwiyunga inzoga igomba kuba ihari ari umugore yahukanye kumugarura no kugemura inzoga abavyeyi bakwica icaka nyene umugore ukamusubirana je ndicaka uzi ko n'abakozi ba leta burya ari je bakorera kuko usanga agakayi karuzuye amadeni y'inzoga nyene agashahara kaza gahita kishura ugasanga umugore we nta gitenge umwana kwishuri nta minervare umuntu agakora imyaka 100 nta n'inkoko agira mu rugo je ndicaka je ndicaka mbuze ku isi inganda nyinshi zafunga abakire benshi bahomba abasinzi bagapfa ndabeshe se Bralirwa ntiyakora inyange ntiyavugwa n'ingendo za kure n'ukuri ntizokogwa niko mwigeze mubona umushoferi ari gutwara imodoka aratabanje kuyitwara kuri station kuyivuza ingwara y'icaka utarahura n'umumotari ari gusunika imoto mu muhanda yamugwaranye caka uwo ntazi ubugome bwanje je ndicaka mureke rero mbibareze sivyo indege kugira iguruke babanza kuyivura iki turimye ntidusarura umurimo wagwa iki umushoferi atwaye yasinze imodoka ikamurenza umuhanda polisi ikamwandikira ikamutwara no muri gereza abazize kwivura iki mbwirira uwo mwicaranye uti caka kirakazi akoze cyane amashyi menshi cyane